Buri continuous, ni ukuvuga ngo aho kugira ngo uvuge ngo iga imyaka 3 ngo hanyuma ujye kwiga 2, oya, ni porogaramu y'imyaka 5. Mu buryo bukomeza. Gukurikirana. Bukomeza. Nta guhagarikamo hagati. Kugira ngo ushobore kubona umwanya uhagije wo kwitoza kuba umwarimu, ariko unongere n'ubumenyi ugomba kuba ufite kugira ngo ushobore kwigisha. Iyo niyo porogaramu rero. Iyi porogaramu ikaba ihuza TTC, ihuza za kaminuza zifite porogaramu yo kwigisha kugira ngo bayirebere hamwe. Muri iyo porogaramu rero bizatwara iyo myaka 5. Iyo myaka 5 icyiciro cy'abarimu bo muri primaire kizahita kizamuka kujya kuri A1. Ariko na ba bandi rero bariho barigisha uyu munsi nabo, icya mbere ni uko bumva yuko ntabwo ari uguhungabanya akazi kabo, nta akazi kabo kari secure, bazakomeza gafite bigishe. Umutekano. Gafite umutekano rwose, bazakomeza bigishe, ariko nabo tuzabaha amahirwe yo kugira ngo bazamuke mu ntera kandi babikore bigisha, atari ukuvuga ngo uvuye Ni ku kazi service ujya gukora training. ngaha. Rero iriya CPD twavugaga, ya indi ya Friday, izaba byose bikubiye hamwe kugira ngo babone izo credits, bagende bazamuka nabo Ubwo mu ntera. Ubwo uzananirwa niwe uzaba wirangayeho. Minisita, ntabwo Ibyo bizabasaba kujya kuri kaminuza kugira ngo bazamuke, bazigira mu kazi kandi mubahe credit zabo. Rwose. Hari abavugaga bati ubwo abadafite amafaranga yo Imbehe kujya kuriha kaminuza imbehe katubayeho, barayubitse. Ariko bazajya bigira aho bari. Bazajya bigira mu kazi. Bazajya bigira mu kazi rwose. Ikindi Hari kibazo. n'aba bandi bari basanzwe babona scholarship bakajya kwiga kuri kaminuza nk'uko bisanzwe. Ibyo ni ukuvuga ngo ntabwo ari ukuvuga ko bihagaze, nabyo bizakomeza. Ariko umwarimu utagiye muri kaminuza ni uko bimutwara igihe kinini, ariko n'aya Kuko mahirwe aba afite azaba ahari. amasaha make mu cyumweru, niyo mpamvu kugira ngo azagere kuri level mutwara imyaka myinshi. Bitwara imyaka myinshi. Yego, aha bariya ukomeje ku kintu cy'ababonaga scholarship basanzwe ari abarimu, bakajya kuri kaminuza, bakajya muri irukara gutyo. Ese mufata abandi aba b'abahanga cyane, ni itombora, biba bimeze bite? Ndagaciyemo, minisita. Ubundi uko bigenda, barasaba, hari ibyo bagomba kuba bujujwe. Tuvuge ugomba kuba umaze, ngira ngo hari imyaka 3, ntibeshye, wigisha. Ubwo ugomba kuba iyo qualification y'abigisha. Ugomba kuba waritwaye neza. Hari ibintu rero birebwa, REB ireba, isuzuma. Isuzuma kugira ngo ihitemo abo Bakwemere. ngabo. It's a competitive process. Birumvikana, yego. Ikindi, hari abavuga bati njyewe nariye bujye TTC nkamarayo imyaka 3, nkavaho nkajya gukorera amafaranga, none dore bongeyeho indi 2, ubwo ndavuga cya cyiciro cya mbere, sinkigiyeyo. Aho mwababwira iki? Reka sinkize TTC, dore bayigize imyaka myinshi. Urebye mu by'ukuri, kubera ko ibintu twabitangaje abana baramaze guhitamo, abahisemo TTC bazahabwa amahirwe either yo niba bumva ko bidashobotse, bashaka kwibera ba humaniste, bashobora kujya mu kindi kintu, mu kindi kintu. Ndetse n'abandi bana bavuze ati ibintu ni byiza, ndabishimye, nabo bahabwa amahirwe nabo yo bazahabwa kucyinjiramo. amahirwe yo kongera guhindura. yo guhindura bagasaba TTC, bagasaba TTC, kuko ntabwo ari ko bose bazayibona, kuko ubu ngubu dufite abantu benshi basaba TTC barenze Kubera mwahinduye ino gahunda, mwavuze ko ari 5 years. Ndavuga Mu buzima mu busanzwe. busanzwe. Tuba dufite abantu benshi, ntabwo dufata bose abayisabye kuko bari benshi. Rero ni ukuvuga ngo n'ubu ngubu turateganya ahubwo ko benshi kurusha bazayisaba. Ni amahirwe yo gusaba, noneho bagakora the analysis kugira ngo bijyeho. Ikindi kibazo ubwo ni icy'amatsiko ariko cyangwa